Yesu ashimwe cyane, mbifuje gukomera muri kino gitondo. Bakundwa bene data, mukomere mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi. Nk'uko tumenyereye gusengana buri gitondo, ndagira ngo twifatanye muri iri sengesho mu buryo budasanzwe, kandi twakira imbaraga zidasanzwe z'Uwiteka. Turasoma ijambo dusanga muri Yosuwa igice cya mbere umurongo wa cyenda. Ijambo rivuga ngo, mbese si njye ubitegetse? Nuko komera ushikame, ntutinye kandi ntukuke umutima, kuko Uwiteka Imana yawe iri kumwe nawe aho uzajya hose. Amen. Iri niryo sengesho duhagazemo muri Yosuwa igice cya mbere umurongo wa cyenda. Haleluya. Ngo mbese si njye ubitegetse? Uwiteka niwe ubitegetse. Nuko komera, shikama, ntutinye, kuko ndi kumwe nawe. Haleluya. Kuko ndi kumwe nawe aho uzajya hose. Ndagira ngo nkubwire ngo Uwiteka Imana iri kumwe nawe. Ndagira ngo nkubwire ngo Uwiteka arashoboye. Ndagira ngo umwemerere, we wumvaga ukutse umutima, wumvaga ucitse intege, wumvaga uri wenyine, wumvaga hari ibikugoye bitandukanye imbere yawe, muri kino gitondo nje kukubwira ngo komera, shikama. Hari ugukomera, hakaba no gushikama. Gushikama ni uguhagarara mu kwizera imbaraga z'Imana, ni uguhagarara mu kwizera gukora ku Uwiteka, ni uguhagarara mu mbaraga zidasanzwe. Reka mbabwire bene data, iki gitondo ni gitondo Uwiteka ari kw'imbaraga ku buzima bwawe zigukomeza, kandi aravuze ngo ndi kumwe nawe aho uzajya hose. Uwiteka ari kumwe nawe uzamuka, ari kumwe nawe utambika, ari kumwe nawe usenga, ari kumwe nawe winginga. Ibyo ukora byose ari kumwe nawe. Ndimo senga numvise imbaraga z'Uwiteka ziri kumwe nawe muri kino gitondo. Ndagira ngo nkubwire ngo Uwiteka ari kumwe nawe. Biravuga ngo irinde Abisirayeli ihora ari maso ntabwo isinzira. Uwiteka ari mu ruhande rwawe. Uwiteka ari mu ruhande rwawe. Icyo ni ikintu ugomba guhora wibuka. Icyo ni ikintu ugomba guhora utekerezaho. Kumva ngo Uwiteka ari kumwe nawe. Oh, haleluya. Uwiteka nabana nawe, akuvana mu rwego, akuvana muri Egiputa gutwara Kanani. Yabanye n'Abisirayeli mu nkingi y'igico cyari imbere yabo ku manywa, n'ijoro kigahinduka inkingi y'umuriro, kibavana muri Egiputa kibageza mu gihugu cy'amasezerano. Ziriya nkingi y'igico yasobanuraga Yesu Kristo. Iyo turi kumwe na Yesu, tuva kwa Farawo, tuva mu maboko ya Farawo, tuva mu bitugoye, tuva mu bitunaniza, tuva mu biduca intege, tukinjira mu butsinzi bukomeye. Ndagira ngo mpumurize, wumvaga wese arushe, wumvaga aremerewe mu mutima we, nkubwira ngo mu ijuru hari Imana igihe ikirema ikagikomeza. Mu ijuru hari Imana iri kumwe nawe mu mbaraga z'umwuka. Nagira ngo nkubwire ngo nta mwuka wose w'ikuzimu ubasha kugira ububasha ku buzima bwawe. Nta mwuka wose unaniza ubasha kugira ububasha ku buzima bwawe. Nagira ngo nkubwire ngo iyabanye nawe ntikora isubira inyuma. N'uyu munsi iracyakora, iracyakora imirimo n'ibitangaza. Yivuze biraba, yitegetse birakomera. Nagira ngo uzamure ibyiringiro byawe. Hari ibyiringiro bikomeye, ibyiringiro bihambaye mu Mana, bya bindi bikwereka. Oh, haleluya. Umucyo mu cyimbo cy'umwijima. Hari ibyiringiro bikomeye, bya bindi bikwereka ubutsinzi mu gihe cyo kunanirwa. Numvise Uwiteka yitamurura. Numvise Uwiteka ari mu ruhande rwawe. Numvise Uwiteka akomeza ibiganza byawe. Numvise Uwiteka akomeza ibirenge byawe. Numvise Uwiteka akomeza amaso yawe. Numvise Uwiteka ari mu buhamya buremereye ku buzima bwawe. Ndabwirwa ngo witinya, kuko Uwiteka asutse izindi mbaraga. Hari imbaraga zisutswe ku buzima bwawe. We wumvaga utawe mu bihe nk'ibi ngibi,
wumva kunanijwe, wumva gucitse intege, hari Imana iri gukora imirimo ikomeye. Haleluya. Numvise Uwiteka akora imirimo ikomeye. Turi mu bihe biba bitoroshye, mu gihe turimo twibuka Jenoside yakorewe Abatutsi, turi mu cyunamo tunamira, tunamira. Haleluya. Turasenze kugira ngo wowe wumvaga uremerewe kubera kwibuka, abawe wumvaga uremerewe kubera ibiguci intege bitandukanye, iyo nkubwire ngo Yesu aracyari ku ngoma, Yesu aracyakora imirimo ikomeye, Yesu akoze igitangaza ku buzima bwawe, ari kumwe nawe. Nagira ngo uzamure ibiganza byawe uvuge ngo Mwami Yesu nakiriye imbaraga zawe, Mwami Yesu nakiriye ububasha bwawe, Mwami Yesu ugendana nanjye, Mwami Yesu ukorana nanjye. Numvise Uwiteka akora imirimo ikomeye. We wumvaga unanijwe n'amadeni, we wumvaga unanijwe n'uburwayi, we wumvaga unanijwe n'ibiguca intege, Yesu ari kumwe nawe. Haleluya. Yesu ari kumwe nawe, byose birashoboka. Yesu yahageze, n'ibyapfuye birazuka, bya bindi wagerageje bikanga, bya bintu uvuga ngo ntibigishobotse mu buzima bwanjye, muri famiye yanjye ntibizaba, Yesu arashoboye. Yesu afite imbaraga zikomeye. Iyo yahageze, abatareba barareba. Hari ibyo ugomba kureba ko Yesu yahageze, ibyo utigeze kubona, ibyo utigeze kumva, urabireba mu izina rya Yesu. Muri kino gitondo kirakubera igitondo cyo kugendererwa, kirakubera igitondo cy'imbaraga. Fata umwanya usenge, fata umwanya winginge, kuko tubimenyereye buri gitondo tujya dusengana muri iri sengesho. Nimo ndumva wakira imbaraga, nimo ndumva wakira amavuta mu izina rya Yesu rihambaye. Subiramo ngo Mwami Yesu, nguhaye ubugingo bwanjye, ubugingo bwanjye ubutegeke, nitandukanyije n'ibikorwa by'umwanzi, nakiriye umwuka w'imbaraga mu buzima bwanjye. Kuremererwa kose, gucibwa intege, imigambi yose y'umwanzi itsindwe mu izina rya Yesu. Amen. Urakoze gusenga gutyo. Yesu ari mu bwato n'abigishwa be, umuri abantu babagizeho ububasha. Yesu ari kumwe nawe, imigambi ya Satani y'uburyo bwose ntizakugiraho ububasha. Wakiriye ubutsinzi, wakiriye uburinzi bw'amaraso Yesu, wakiriye imbaraga zo mu ijuru, ugire umunsi w'imbaraga mu Mana n'ibyiringiro muri Yesu. Reka mvuge ngo Shalom. Bye bye. Turongera.